Salama salama bro. Nimeze tese. Cyane sa kabisa. Shamani nari ntabwo nari nkwerutse wa. Icara mbanze nkubwire. Hambira rero. Ese njembe umukino wa star. Hambira. Kandi ndabizi ko ibyo bintu bisobanuye. Bizi nyine se ni gutya. Okay. Se man nawe ikintu cyawe byose ni amafaranga ni amafaranga. None se umva rero ikintu nshaka. Twarize rega ntabwo twikiye gusa. Umva nyine ikintu nshaka. Ngambwira nta kibazo ngaho kintu. Ngambwira. Ugiye kubwira ibizabwira. Sheri naza ejo. Iki gitondo tuzaza kumusura. Ubundi ndabizi ko bisobanukiwe uzaba. Niyo waza muri Amerika abantu. Noneho ugaragaza ibikorwa wawe. Zana ikayi none ujye mwandikira mw'imitoma. Uza kumusura. Ntabwo nabifata. Oya zana abana bisaba ubwenge. Ariko n'umugani ntazabyibagirwa. Gusa umenye ko nyine ukirangiza nawe urabyumva. Ariko njyewe nta kibazo. Hano njyewe ibikoresho byose mba mbifite. Yazana iyo ufite se ko kibyo yakunaniye. Ariko umaze manire kuriya mwamwe yabazobereye ko biba byo. Mwamenye gute rero? Andika hano ariko hafi aha ngaha. Uriya mwana nyine twamenyanye ejo bundi ariko unyandikira uri. Okay. Umva rero shishu cyagiye nyikubona umutima wanjye nanone ntabwo uratuza. Noneho umva noneho azahita asigara hano none nimba yari. None rero ndumva ubabare wangu. Ya mitoma myiza ku buryo azahita asigara hano akavuga ati jeze nkitashye none. Uzi ko ngukunda nk'inka urakarabo kiroza. Idahari nta mahoro ngira. Baba we none harasigaye umva mubwiza ukuntu urayamba. None ugiye kuyo nzaguha. Nzakongeraho mitsingi. Sawa. Niko akira. Sawa ubwo tuzongera nta bibi. Ndagukunda cyane rwose. Nabifashe mu mutwe ku buryo imitoma none ndayimutera ku buryo noneho bajya bavuga ngo abantu ngo baraza ngo bagasigara njyewe arahasigara wese n'imyenda ntari busubire kujya kuyizana iwabo. Yereka mbifate mu mutwe gusa nahafashe naha naha siku yatinze koko nze muhamagare mwumve. Halo Jeri waheze koko nagutegereje nkakubura. Hey, uri heza? Hey. Ah. Sheri rega jewe buriya. Oya amaze umwanya munini hano. Ariko ntiwawinjishiraga ugenda Oya nawe uragore bakuva ejo uyu munsi amasaha amaze hano hanze. Oya wari watinze. Mese kariko mufashe nabigenza ute? Ndagukunda mba ngushakira ibintu byiza igihe cyose kugira ngo nta nubwo ubyitayeho buriya njye sinzi uko mbibona. Igihe nkureba nkabona sinzi ibintu urimo kandi uratangiye bimwe byawe ugiye kureba mu ikayi noneho. Oya ariko buretse mbanze ndeba akantu mo hano. Ureba akantu ibiki? Nese ko nje ngo tuganire ndaje ngo wigire mu ikayi. Oya ntabwo ntindamo nyine reka ndebamo akantu. Oya ibyo nibyo nanjye iyo kayi yihorere. Se sheri uri kubona ibyo byo gusoma mu ikayi uracyari kwiga se? Erega icyo ndashaka no kuzasubira kwiga muri kaminuza. Aya ntabwo mbishaka mwese konje tugomba kuganira ntabwo ugomba kureba mu ikayi. Erega buriya ndagukunda umva n'umutima wanjye hose. Noneho ubikuye hera. Sheri rega jya imitoma jya. Uyu munsi byagenze utera ngurabumva. Jya twiga kera niga muri kaminuza. Oya subiramo numve. Wabikuye hehe noneho? Nabivuga. Ndagukunda n'umutima wanjye wose. Yukayi se noneho ni iki? Aka gakayi ni akanjye njye bandaze ikayi ngomba byose ngiye n'ikaramu. Biranunguye. Njyewe. Ntabwo nari twabitekereza. Nese ko mbona noneho nazi ibyo utangiye kujyamo. Ibyo ni. Karayijyanye sha! Karayijyanye! Yewe ko waje kwicara ngaha se byagenze ute? Byagenze ute? Herutse wirukankanga agaca ko gaca wakurikiye se kariye. Nyine urabona none ko nari ndinze yuko ka Oya nawe rwose ibintu ukora ntabwo ari byo. Nyine waje urabona burya ntaho waje kwiyicarira. None se nyine urabona.